yuko aregaburiye wumvishe nk'umwuka go mu gikoni guje. Turi muri groupe scolaire Butete mu murenge wa Cyanikaho mu karere ka Burera. Abakozi bo mu gikoni niko bari gushyashyana kugira ngo mu masaha ari imbere abanyeshuri baza gufatira ifunguro ku gihe. Ku rundi ruhande, ishuri ryigamo abanyeshuri bo mu mwaka wa gatandatu mege ryegeranye n'iki gikoni bahamirije ibitangazamakuru bya Flash ko babangamiwe no kwiga begeranye n'ahatunganyirizwa amafunguro ngo kuko iyo bakaranze bituma batekereza ibyo mu nkono bigatuma badakurikira amasomo neza. Kubera ko twegereye igikoni, amavuta iyo umuntu asize ibiryo mu safuriya mu mavuta wumva uruhumuro ari rwose. Ubwo rwose kubera ko iyo bashira batetse nko mu masatanu hani mu masatanu inzara bitangiye kudufata ubwo turi kumva uruhumuro rw'ibiryo ikindi ibitekerezo biba bibiri igitekerezo kimwe kicya ku biryo ikindi kikakurikira mwarimu ariko urukumva ko ntago twongeraga kwiga uko bikwiye rega buri yiru kwiga hafi y'igikoni kumva ngagahumura hari bamwe usanga nk'inzara ihise izako kanya ugasanga nyine ntabigenze neza nguko wena bakadushize ngo hepfo cyane amashuri abaye ariho akiyongera yuko arega buri yo wumvishe nk'umwuka go mu gikoni guje agiye uhise utekereza nk'ibyo kurya cyane wena ngatica ari kukwigisha ukumva ubwenge sinzi aho busa ngaho bugurukiye biratubangamira cyane kuko iyo bashyizeho n'amavuta umuntu uza mu isafuriya birahumura cyane bigatuma amasomo cyane cyane tuyahagarika ticananga tukamuderanja cyane. Iki si ikibazo cy'abanyeshuri gusa babona ko kibangamiye imyigire yabo kuko n'abarimu bigisha aba banyeshuri umunsi ku munsi nabo bahamya ko birangaza abanyeshuri cyane cyane iyo bumvisha urukarango. Iyo rero ishuri rifatanye n'igikoni birumvikana ko haba hari ikibuze kugira ngo n'imbogamizi mu masomo barimo gutangwa muri iryo shuri ubwo urukumva ko rero nyine biba byabongamye iyo igihe kigeze ibiryo biri hafi bari kubitegura bari hafi kubihabanye bigeze cyagihe bagiye nko kubikaranga urumva abanyeshuri ntabwo bashaka gukurikira amasomo neza urabibona nawe uri kubigira ndabibona cyane kuko ishuri ryigishamo amasaha arindwi mu cyumweru kandi iryo shuri ni njye urishinzwe uwo bita karasitica urumva ko ibyo bintu ndabibona kenshi cyane. Usibye kubangamirwa n'umuhumuro w'ibiryo igihe bari kubiteka, munsi y'amadirishya y'iri shuri aba banyeshuri bigamo hateretse ameza bakatiraho amashu ngo uko bayakata nabyo usanga biteza urusaku bikabangamira aba banyeshuri. Umuyobozi w'akarere ka Burera Uwanyirigira Marie Chantale yavuze ko icyo ari ikibazo bagiye kuganiraho n'ubuyobozi bw'ishuri kugira ngo harebwe ahandi aba banyeshuri bakigira batabangamiwe n'igikoni. Turaza kuvugana n'ubuyobozi bw'ishuri rero abantu bashobora guhindura icyakorerwa kigakorerwa hariya niba bibangamiye abana twese turi bakuru. Burya niyo amasaha ya saa tanu atangiye kugera umwana akumva urukarango bamugana ko abana atanga ubuhamya ati ntabwo mba ntibasha kwiga. Turaza kubisuzuma kandi numva ari ikintu cyoroshye cyane ko ntekereza ko hari n'ibindi byumba bikoreshwa akandi kazi abantu bashobora kubiguranisha. Radio na televiziyo Flash ubwo twageraga muri iki kigo sitoke ibikwamo ibiryo aba banyeshuri bazarya twasanze iri ahitaruye iki gikoni ibintu bishoboka ko aba banyeshuri bakimurirwa muri iyo sitoke bityo bakiga batekanye nta myotsi cyangwa urukarango bibasanga mu ishuri. Umuhoza Honore, Flash TV mu karere ka Burera mu majyaruguru y'u Rwanda.